neza muri karitsiye ntiziba zihari. Mbuze udukingirizo ndaduhigahiga. Ndetse zo hano iwacu ziba zihari. Wagira ngo baswerana ubutitsa sha, byihorere. Ukuntu nawe mfite taki, igihe nari kuza nkanadubikira amaha ariko. Warasoze gusa ukadubikira amaso. Nuko mbona uba ugifitiye ubusambo, ntabwo wantera aho ngaho. Uri hehe se ngo nze ukinkubite? Dore dore. Ahari ndi mu rugo, ndahennye. Uri maze mu rugo kiri fresh? Yiheneye mu rugo. Ubu se wazibonye? Sha, ubu nazo ndabona mana, ariko nahiga no muri radari, muri farumasi zimwe za original. Ese ga Cyangwa nze nyikubitire aho ngaho mwana. Genda. Oya. Mbwira n'ubundi se ko natari imanzi, utari isugi, wambwiye nkaza nkagikubitira aho, hari icyo bitwaye? Ndi warasaze. Ujide warasaze. Aha. Ntabwo ndi mandi isugi se, niba nari imanzi niyo mpamvu babikorera aho. Aya. Amana, ukore mani. Cyangwa uzuzure muri karitsiye. Ndumva no kujya kuzishaka biraninza tu. Warasaze. Ntacyo ninzibona ndakubwira. Blazer Wanda.